稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别turabakunda cyane kwizera Yesu TV hano dukore ibiganiro bitandukanye ni kuri Alarme Alarme Ministries ni ikigo kiza cyane gifite ibikorwa bitandukanye kandi bishingiye cyane cyane katuvuge ngo kwiyoboka mana ndetse no bisata bitandukanye by'ubuzima busanzwe imibereho myiza ndetse n'ubukungu hano muri iki kigo cya Alarme uhasanga amacumbi meza ukasanga amasalle de conference cyangwa ibyumba wakoramo inama ndetse no gutegura ubukwe uhasanga ama jardin jardin nziza zitandukanye aho wakorera ubukwe n'ubundi hasanzwe hakorerwa ubukwe nanze kuvuga ngo amakwe atazajya mu Nyarwanda nkosora ahubwo hakorerwa ubukwe butandukanye uhashyira amatente rwose ugasanga haraberewe haba ibikorwa byinshi guhakorera amahugurwa barakwakira cyane ni Kagugu hano Ikagugu ni isuherereye tuvuge mu gakiro ka Gisozi werekeza n'ubundi zabatsinda cyangwa za Kagugu ni buryo bwawe ujya kuri centre ya Kagugu yuvuye za Nyarutarama iyo ngiyo ni ibumoso urenze urusengero gato rw'abagatolike niho kuri Alarme wasanga amazu meza aho wacumbika nyine ukaberwa neza ndetse ukabata n'amafunguro bakora catering bakora ibintu byinshi kufata makwe bakora commande bagateka ni byinshi bakora byiza cyane hano kuri Alarme niho dukora rero niho wadusanga nubwo icyicaro cyacu nka kwizera Yesu TV kiri muri Leta z'Ubumwe za Amerika ariko twebwe tugiye gukora dukorera hano kuri Alarme Ministries ko ariho hano usanga nanone habereye hari amahumbezi ni heza bafite ibyiza ibihe byiza kuri mwebwe mwese mubana natwe ku kwizera Yesu TV ngindi Clement bagemahe nagarutse ndabakunda cyane kandi bashimira cyane uburyo mutanga ibiganiro byacu ku nshuti zanyu ku miryango n'abandi benshi bashyigikiye ivuga butumwa rya none n'iryejo hazaza ariko bishingira none kuryabanje kera kuko kutibuka amateka n'ukunyagwa zigahera Clement bagemahe ndagarutse rero ha dufite ibintu byinshi bitandukanye ariko hari ubuhamya bukomeye bw'umuvandimwe wavuye mu idindi rimwe ajya mu rindi ariko afite byinshi yatubwira nshuti turakwakiriye cyane kwizera Yesu TV muraho neza muraho nanone amakuru yawe ni meza cyane uko uvuze ngo nanone nuka nari mu rugo mu rugo iwanyu iwacu iwacu twese nanjye ndimo ugeze iwacu ushatse kwagira iwanyu nawe ubusangwa Mbese urisanga mu kwizera Yesu TV yego amazina yanyu nayo ni ryari ndi ryari hinduka ni Yasine ni rya zina n'ubundi y'idini nahozemo zina ry'umuryango dusaba Imana Jean Damascene yego dusaba Imana Jean Damascene dusaba Imana Jean Damascene twashyira ku kwizera Yesu TV amakuru dufite mu kwizera Yesu TV nuko ufite ubuhamya bukakaye burakakaye kuko ufite byinshi uzi uhereye kuvuvutse kugeza uyu munsi uriho amateka yawe nayahe hanyuma mwiyobokamana amateka rusange urabanza hanyuma ujye no mwiyobokamana amateka y'iyobokamana ya murakoze dusaba Imana Jean Damascene no mwana umwe w'imfura avuka mu karere ka Nyagatare umurenge no wa Mukama kagari ne kagena ndakeka byo nkibyibuka neza ntawo yoberwa wabo nkaba naravutse 1992 urumva afitemo utwaka two kujya mu bukuru ndi kujya mu basere harya ubwo 92 ndi kujya mu basere maze kubarenga ndi mu bahungu nta mugore rugira aya ntawe mfite komeza komeza ntawe mfite eke hagaro uhamya bukomeye cyane ariko no buhamya yego no buhamya bwa buri wese wavutse akaremwa akabaho kwisi namenye ubwenge donc mama ya ntawe mfite imyaka 2 sinzi imibanire na papa sinzi niba barabanyeho sinzi niba ari kwa kundi nyuma ya kiliziya
bavuye muri misa hari ukuntu ngo bahitaga bajya gusurana, yenda akaba ariko navutse. Ariko amakuru mfite yansize kwa nyogokuru umubyara ubyara mama, mfite imyaka ibiri, niho narerewe, urumva niho nakuriye. Nahavuye mfite imyaka icyenda, uri kumva kwiga byo nta biri mahare kuko n'ubundi umwana atangiye afite imyaka icyenda. Naje kugira ubuzima bugoranye gutangira kwiga amashuri asanzwe. Kiragiye yari imyaka icyenda. Unuwatinze bitangira ku myaka itandatu. Oya. Mbere none se gutangira nani nasari zije ryari? Ni vuba ariko none se mbere nasari niba batangiraga mu wa mbere. None se irindwi. Irindwi aho. Okay, irindwi. Ni irindwi. Irindwi nibwo nari nagiye primaire icyenda, avuga nibwo navuye mu rugo mvuye no mu ishuri. Ariko narivanywemo n'ibibazo by'imiryango, urumva nari ndi kurerwa kwa nyogokuru. Akaba ari nyogokuru wanjye yari afite abana bane harimo mama, ubwo urumva niyo mfura. Nahabaye nyogokuru ariwe nita mama, papa nawe namwe yari marume wanjye ariwe musaza wa mama. Ntabwo twaje kubana neza bitewe yuko nka nyogokuru wandeze yaje gushyira mu ndangamimerere y'umwana aza kungira musaza wa mama wanjye. Ubu ni ukuvuga ngo ndi musaza wa mama mu ndangamimerere. Kandi uri umwana wa nyoko. Ndiki? Uri umwana wa nyoko. Umwana wa nyoko se si Kinyarwanda. Si nyoko se. Uri umwana wa mama wawe. Ndi umwana. Igihe Faransa kije mu mama wawe. Karagaciyemo. Hanyuma urumva byaje kuzana ikibazo cy'imiryango nyine. Urumva ntabwo byari koroha n'imitungo, urabizi imitungo muri iki gihe bikomeye, kandi abantu ba kera buriya bari bafite ibintu byinshi, n'ubu biracyahari. Kandi urumva naje gutangira guharanwa na marume, ntangira kumarahanya kuva mu rugo, usanga so usanga nyoko. Ibyo ni ibya rusange, umwana wese wavutse gutyo ntawe utabimubwira. Ariko none hari ukumutoteza, hari ukumutoteza nyine, ibintu bikaba ibibazo cyane, ugasanga no kwiga ni ikibazo. Ubwo muri uko gutangira ishuri natangiye kujya niga bigoranye, byanga mbura aho kurara, aho kuryama ari ibibazo. Akenshi wakangira umushumba wo mu nka, urumva ko n'ubundi ndo mu Mutara ni iwabo w'inka, nkajya mu nka ku buryo nageze aho ngaho najya ku ishuri kwiga. Naje gutaha mvuye ku ishuri, ngeze mu rugo nsanga marume ngo yavuze yuko ntari burare muri urwo rugo, ngomba kwicwa kubera yuko ntagiye kuragira inka nkajya ku ishuri. Kwicwa nande? Na marume yagombaga. Byarangiye kwishe? Nibyo ndi kuganaho. Urumva babimbwiye, barabimbwiye, nanjye ngerageza buryo ki nza kujya kuryama ahandi, njya kuryama ku muturanyi. Yari nitabye Imana mu muturanyi waho naraye, babura ibyo kunsasira ni mu cyaro. Noneho bambwiye ati fata ku gafuka, sinzi agafuka niba bakumva, kadeyi gafate ukarambura aho ngaho karyame, urumva nari umwana mutoya. Noneho nagafashe ibyandi by'ubwana, ahubwo ndakambara. Ndakambara. Maze kukambara mfata n'akandi nako ndakambara. Ubwo kamwe nagacishije mu maguru, akandi nkacisha hehe mu mutwe. Noneho mera nk'ibintu nyine bateretse mu mufuka. Mpita ndyama aho ngaho muri saro. Bwari kuwa kabiri saa yine z'ijoro, umukobwa waho nari naraye yavuye kumva inyiramico iwacu, kuko twebwe mu rugamba kwa nyogokuru twagiraga ibintu, abantu benshi bahabaga, abagaragu abandi ba kera babaga bari aho, abaja abandi bakorera ibyo kurya, bakorera aho kuba, barahabaga benshi. Rero ni ukuvuga ngo karitsiye yose yazaga kuhaba nimugoroba, bagakora igitaramo, bakenga, baranywaga inzoga, bakanywa, botsaga inyama, bakotsa amahene. Noneho avuye kumva inyiramico iwacu, araza yinjiye iwabo asanga hari ikintu kiryamye muri saro. Ajunguje, urumva kubera ubwana, nanone kuba twatojwe kuryama wambaye ubusa, n'utwo dufuka nagiye nkuramo imyenda, hanyuma njya mu gafuka imyenda nshya ku ruhande. Ayirebye abona niyanjye. Noneho akuyeho agafuka ko hejuru abona ni njyewe. Ajya guhamagara kuko ntiyari kubasha kunterura. Ajya guhamagara mu rugo, none hageze asanga baryamye ni marume ukiri gukata mu mbuga, ariko ari gushakisha ahantu. Ahantu ndi nyine ubwo akora icyo yagombaga gukora nk'uko yari yabivuze. Yaraje rero ahita aterura muri ka gafuka ashyira ku rutugu.
aratwara mu rugo aragenda arakubita ubwo urumva njye nakangutse ndi hejuru nyine mu kurutugu ndi mu mufuka kurya nakubiswe nkamara hafi amezi n'ukwezi kumwe n'ibyo mweru bitatu ubwo urumva no kundi kwa kabiri kwa kugiye kugeramo ndi gukubitwa na ndi kuvurwa zankoni ku buryo kugeza n'ubu ngo byabaye ibintu by'ikibazo nubwo ngubwo nahise mva maho ngaho nangira ubuzima bundi none ubwo kuvuga ati runo rugo rwo ntago nyarubayemo urabyumva ariko ibyo bikaba ntazi ngo mama nuhe papa nuhe oya ubu ngubwo nabamenye afite imyaka 19 20 gutyo papa wariho barahari bombe na mama mama ariho papa ariho nabamenye vuba mwariyunze barakwakiriye kuko nta urumva ntibabana buri wese afite urwe rugo buri wese akwemera ukwe na nyemera ubwe gute se kandi ntawe turicana ngo tuganire nga nanyibwira ati ngewe ndiso ndo ntibaremera ko uwavukaho ntibarana bihakana kuko unese twahurira akoze cyane Shuti bakunzi ibibazo bigenda bigaragara muri societe nyarwanda turi kumwe na Yasine Yasine urugendo rwawe rwo gukizwa donc rwo kujya mwibakama sorry kujya mwibakamana mfite amakuru yuko wagiye mu madini atandukanye ariko ndi kubona n'ibishushanyo hano ndagira ngo mvusabe cameraman ndi gusaba manzo atwere akurure kano kaboko urumunyarwanda se ndi umunyarwanda kacyo reka naho ngandi wangu uzamure ereke kabisa turi ku Kwizera Yesu TV bamenye ngo Kwizera Yesu hari ahantu uva ukagira ahuje ni ukuri kw'Imana nguyo rero ni Yasine aha Yasine ushagarukiza aho gatoya aya mashusho ashatse kuvuga iki angaya wayakoze utarakizwa yego anarimba bo mu muhanda warimba mu buhanda yego ibivuze iki iyi ni inyenyeri nakundaga inyenyeri mu buzima busanzwe ntakindi bivuze mu majini bibaye bihari ku bantu bazi ibimenyetso ubwo bya bihari by'amajini ndabisobanura nyine ko narishyizeho birashoboka iki se uyu ngo ni umutima ufite urufunguzo nagari urufunguzo uteyemo icumu kuko urabona uri kuva sinzi niba uri kubibona hano urimo urava kamerama ubikurure neza ibintu ngo umutima uri kuva hano umutima uri kuva aha ngaha rero ni cyagiye nabaga ndi mu muhanda ariko ubyivanyemo ku bushake bwawe bita bushake bw'umunyamakuru yego ni ku bushake bwawe yego yego nta kibazo humura okay aha ngaha nigiye nabaga ndi mu muhanda ndi gutora ndi gutenda ntoragura oye muhanda yego okay muri Kigali reka tujye muri bimenyetso turaza kuza ukuntu byajemo wambaye ibi ni biki noneho aha nandi kugerageza kwisiba hano harimo igiti sinzi ko cyagaragara ni igiti cyane nararaga ngiki ikintu kimanutse bya biti byo mu mazi kirimo hano kirimo umusaraba umusaraba nawushyizemo nyuma ariko hano harimo igiti ni ikimenyetso cyaho nakundaga kurara hari mu gishanga cya Nyabugogo igiti kibayo byari bihari bimeze nk'inoza bimeze nka bino byo ku muhanda kugeza hano niko bisobanuye cyane umugano wambare bivanye uko ubushake bwawe ntabwo ari ngikutegetse da hanyuma tugeze hano kakaboko byagandutse hano bigira bisobanuye icyo twose iri ni izina ryanjye na ya nyenyeri ni Yasine Yasine byanditseho yego fata kano kantu byanditseho hano Yasine ni nyenyeri iyi ni microphone indirimbo izi ni amanota y'indirimbo ntandirimbo n'ubuhanzi yego hano harimo izina rindi ngiri si ryagaragara neza hariho mubaraka ngo ni mubaraka Yasine bisobanuye umunyakuri hano ni mugisha mubaraka nyine mu giswahili ndumva hari ababyumva iyi n'ubundi ni inyenyeri bisanzwe iyo bikoze gutya bisobanuye iki muri sosiyete yanyu y'umumayibobo y'umumayibobo urumva harimo ibintu yenda birimo nko kwibuka nk'izina narishyizeho kubera ko numvaga ko rifite igisobanuro cyiza kandi nkumva yuko nta kintu bitwaye kubishyiraho dore ko na leta itabihaniraga no bitanabihanira ikindi umutima n'agahinda k'umuntu aba afite mu byo anyuramo iyo utaragira ibyo wakira hari ibikuvuna
ubwo nabyo nari nabyakiye ikindi igiti ni cyano nakundaga kugangika nyine nararaga mbere yuko njya gukora ibindi hano mu gishanga cya Nyabugogo munsi yo mu Gatsata hano ku gataje manutse hasi ku gataje cyangwa se manukiye ku kiliziya kiliziya cy'abagatolika yego okay wararaga waraye imyaka ingahe hagari myinshi wowe mayibo imyaka ingahe aya bo mayibo ubwo mvuyemo vuba Hashizemo nk'imyaka hari nk'itandatu. Nk'itandatu? Numva ari nk'itandatu. Eh, muri make wakuriye mu mayibobo gusa. Eh, nabukuriyemo kandi ibi ngibi nanone. Ajya wagari kumwe n'abari kubinywa bari kubikora tukanywa na bya bitabi tuba tunywa ya makore. Kole ya. Ya rwari mu gitondo turi kunywa iki? Wavuye musarama ruko njye mbona abarimo baba bafite ibintu byo bya bisexual nuvuga ngo ibintu bishingiye ku mbora muza bitina abakobwa abagore kandi cyo twagiranya bwo kugasanga arimo bafite twana biramwe bavuye mu mahoro utarwaye ntago mwigeze mbona imbo mikora imbonano buri byiri ibintu bibazo bitandukanye byo mu bwo buhariye ari kintu nasabye cyambere nagisabye imana mbere yuko njye no kuba umusilamu njye kuba umusilamu ese wanyemera gatanga kubwira impamvu nawe umusilamu Impamvu y'ibyo ngibyo nayijyanye nibyo. Okay. Kuko mbere yuko njya ku musilamu nari mu mbobo. Nari ndi no mu bubobo. Ariko hari ibyo nasabye Imana. Nasabye Imana kuzankura mu byo ndimo kuko irabizi ko nabigiye ntabishaka. Kandi icyo gihe sinari umukristo, nari umukristo kuko umuntu wese avuka ari umukristo. Sinari ariko sinari umuyisilamu. Wariyaga iki mu bayimbobo wahungu? Nta kindi wanywa. Itabi. Risanzwe nk'urumogi ufata uduko kaya twakore ibyo kurya byo ratoragura uratora umuntu uza mu mapuberi ushobora uretse ndagiye ko nari mbayeho ntabwo nari yambo bikanganye cyane yo mu muhanda ishobora kwiba no gukata abantu nagerageza kuba kuvuga iki kwa kundi bafata umuntu bakamwambura ushobora kuba ufite microphone twahura nkaba nahitagwe na telefone aba nawe gufata nyine nka kwiba ninzembe niki oya ntabwo nabikoze cyane urakoze cyane ubwo nubuze bwa mayibobo wavuye mu muislamu byagenze gute mu bubobo navuye mu bubobo njya mu bwisilamu ariko impamvu navuye muri ubwo bubobo numvishije yuko kwiga na ndibuka mu kiganiro twakoze nigeze nkubwira ko nagerageje kwiga idini njya kwiga nari mu mbobo njya kwiga idini numvishije ko hari ishuri rikeneye abanyeshuri bo kwiga iyobokamana kandi kubuntu kurya ari ubuntu kwambara ari ubuntu kuryama ari ubuntu kwiga ari ubuntu icyo usabwa ni ukwiga noneho mbona yuko ndarahanze buri gihe kandi nkabona ubuzima ndimo atari bwiza ndetse yenda ko hari igihe nabaga nicaye nayo mpamvu nigeze nkubwani izabikora hari ibyo yakubwiye kubera yuko hari igihe nabaga nicaye nkabona yuko ibyo ndimo nyine nkumva ijwi rimbwira yuko ngomba kubivamo nkambwira ati ko ntiwakwerekeye muri izi nzira urumva rero nabonye ahantu ho kurya kandi bigisha yoboka amana aravuga ati hari ahantu ngiye kurya neza nanaryameyo mpita ninjira idini oya ntabwo nagiye mvuga yuko ndi bwinjira ubumenyi aho ngaho waba ugiye gusubiza igisubizo kuko nabitekereje kandi sinabitekereje natekereje ko ari ukujya kwiga nkarya nkaryama ikiri kucyumva kuba ari mwiyoboka amana nyine nuko nzi yuko ibintu by'imana nyine bitabamo amafaranga araza kubera umugisha ariko uri kumva ntabwo nari ndi bujye kwiga kuko bambwiye ngo harimo amafaranga ntabwo icyo gihe hari hamo amafaranga nagiye kwiga kugira ngo mbone aho kurya no kuryama ni inzira y'Imana iba yaguteguriye kugira ngo ugere aho ugera kuko ubu turicaranye kiragiye ntiwari kumbona niwe wari kumbona byakwica mu zindi nzira ariko ubu ngo byaciye mu zindi nzira kubera iki kubera iyobokamana wansanzemo cyangwa se nawe bisanga abo okay wizi bakamana rya Islam wagize imyaka ingahe ntago ari myinshi n'amezi atandatu kuko haje kuzamo ikibazo cyo guhagarara kubera hari igihe bavugaga ko hari ibisasu bari gutera muri Nyabugogo icyo gihe nibwo twari turi ku ishuri ariko nandi bujye kwiga muri Arabia Saudite byabaye ngombwa ariko tutajyamo kubera ko akundi bavuga ko abayisilamu bigomeka Hanyuma wigaga ibiki? Nakwishaga nigaga Qur'an. Ko Qur'an. Qur'an gusa? Nigaga Qur'an. Naho jihadi? Oya, jihadi niyo kwemera n'ubundi ntago batwigishaga kwica. Yego. Waje kuva mu gute? Kuva mu bayibobo wagiye mu Islam, wavuye mu Islam gute? Navuye mu Islam mbere yuko njya gukizwa navuye mu Islam n'ubu ninjya mu bubobo busubiramo.
kuko urumva ishuri ryari hagaze kandi urumva nta hantu nari kujya ntese nari kujya kwandi sinari bujye kwa papa sinari muzi kwa mama wapi kwa nyogokuru urumva ibibazo byari biriyo nawe sinari kujyayo kandi yaciye n'igihe kinini ntajyayo urumva byaye ngombwa ko nsubira mu muhanda ariko icyo yakuvuzeho nk'uko nabivuze n'ubushize icyo yakuvuzeho kirasohora icyo yakuvuzeho cyaje gutuma ntangira nkora akazi ko mu rugo nangira kumenya nanzi kogosha kuko nasaga neza nambara mfite n'udufaranga two kuba nakodesha nangira kumenya gukodesha mpita ninjira mu bijyanye no kogosha mpita nkora muri salo nangira kogosha ntangira kubona kwishyura inzu iki ariko ya myemerere nanone nkabona iri kungora iyo kuvuga ngo gusenga gatanu ku munsi satana afite anuyesha gutegera ugasanga saa sita nibwo ubonye abakiriya benshi ugatekereza yuko nyirinza gusaba amafaranga ibyo kurya ari ibibazo ukabona nibwo amafaranga aje ubwo ntuba ugiyeyo hazamo ibintu byo gusiba akavuga ati se n'ubundi kurya ndya ari ibibazo ndasiba gute n'ubundi nibyo nabyo ntusiba ariko nk'umuntu wize ugahita ubona yuko hari ikosa uri gukora mu myemerere y'idini urimo kuba udasiba kandi bifite icyo bisobanuye no kuba koko kwiriza mu madini menshi atandukanye ariko noneho hariyaho ukaba wumva yuko wakoze ikintu gikomeye gihambaye wakoze icyaha kubera yuko ari byo wize bikaba ngombwa yuko namaze igihe kinini nta torero na rimwe ngira noneho kuki waba waravuyemo ukabura ahandi nk'uko wabivuze impamvu navuyemo nyine urumva narize nanarije ibintu bibiri kuko navukiye mu makatoliki urabyumva kwa kwa nyogokuru n'umukatoliki urumva navutse bavuga Yesu yego navutse bavuga Mariya noneho mitamfata tese ko hariya turi kwiga gusenga tukatwiga icyarabu abatazi icyarabu kuko nanjye mbere mpamvu nakundaga abisilamu noneho ubyo nta nubwo numvaga na bimwe urumva ariko aho nize naje noneho guhita nsobanura avuga tariki dini wakurira mu rya data na mama nanjye kuvuga ngo irya sana nyoko nka kwa kundi bavuze ariko nge ntago ndimo nago urimo ngewe irya sana nyoko ntago ndimo data na mama ntago muri ibyo ubu aho wavuye urahanenga iki aho ugeze urashima iki aho navuye ngewe ku bwanjye nahanenze ku myemerere imyemerere iyo mu byanditse imyemerere n'imigenzo y'ibyo bakora byo buri wese afite uko ayoboriwe uko bemera idini ryabo byo ni ibyabo ariko uko bemera ibyanditswe kuko bo bavuga yuko muri Korani nta kigomba kuvamo nta kigomba kongerwamo na Bibiliya niko bimeze ariko se hariya ni mu rundi rurimi ntabwo ari urwacu utarize rero rurimi warushobora se okay komeza hanyuma wemeye iki icyo nemeye rero nabonye nakurikiye Yesu umwami n'umukiza bari nawe nakira kandi hariya bamuvugamo ariko nzi aho bamuvuga koko banamwemera byanyanye nanjye bamwemera byanyabyo hanyuma se kwageze ibi bintu uzabikobora gute ibi bintu ntago byavaho no byavaho da nzaza ku muri ADPR ibi ntago byavaho kandi nta kuntu bashishura hano bikavaho ubwo wabushyizeho indi nkovu kuki utumva icyo Imana se yatumye bijyaho cyangwa shitani nabyo ariko reka dufate ni gute ushobora kuvura ikibyimba utakibonye ko cyatumbye ni gute wakwemera Yesu ukemera Imana nta kintu yagukoreye umuntu wese afite ibyo yemera bitewe n'ibyo ibyingi bi rero yenda ntageze ibi bifite byinshi ababibona bazakire yuko Imana yakira roho yawe yakira umutima wawe ariko nanone ntago nkibitwara kwa kundi nyine nayo mbifite ngo mite nambare se impamvu naje mu kiganiro mbyambaye gutya ndagira ngo buri wese abibone n'uwihebye uri inyuma n'uri kuvuga ati bino bintu se muri ADPR banyakira ibi bintu se muri indi torero ngiyemo banyakira icya mbere ni ukwatura kandi Imana ni gukundi zanabisiba ubundi se ababigira baba bakoze icyaha imyemerere y'idini urimo nibo bafite uburyo babifata ariko mu buzima busanzwe nta cyakirimo ufasha uzo ubwenge ndagira gushimiye cyane wavuze byinshi bitandukanye kuri ubu ngubu wakiriye agakiza abantu bagira imigendere mibi cyangwa se kwitwara ukuntu gutandukanye nanone uri kwangiza abo na sosiyete urabwira iki
ni ukuvuga ngo inyanja twogamo ni Bibiliya tugomba no kwiga ibyo dukuramo tugasesengura Imana yaguhaye guhitamo iguha ubwenge gusobanukirwa iguha kumenya ku byo ufite ku bumenyi ufite izabukongerera bwaguke ku byo udafite uzasenga ibiguhe kuko ntago yakwima kuko ibyo ufite niyo yabiterura byose ikabiguha yakwisagurira kuko wowe ntiwabona aho bishyira kuri uwo mashimwe ufite na yahe mu rugendo rushyashya ufite mu kwizera Yesu Kristo umwami n'umukiza wawe muri ADPR amashimwe ufite na yahe amashimwe ya mbere iyo nicaye ndanyurwa icya kabiri bwaburara nari ndimo nabo twari turi kumwe muri cya gihe basabira kuvayo bakamenya inzira bagomba kujyamo bagiye niyo bajya no mu yandi matorero ariko byibura biriya bintu dukurura by'imyotsi bya gutya akora karakana iyo bakaretse uratoha reba uko ngana no mu minsi izaza nzaba nisumbuyeho kurushaho kubera ibyo nizera uri umusore umugabo ni umusore uzarangura ryari se ni hige Imana nitangiye aho utekereza kuzangura ryari utekereza kuzangura ryari Imana igihe cyose yambwirira ati birabaze ufite arahari ntago namubura nitwa nde nkamwe kumutangaza ntago byemewe bamwita ndiragiye Josette yego uzimama umuvuze nukuzi kutazamuhindura oya nuko ndi fiyeri yabyo kandi uzamuhindura wambwira nkazabikata oya nta mpamvu yo kubikata bamwita ndiragiye Josette kuko utamujyanye nakubwiye ngo tubikate ukabyanga ushyigiye ubukoza amakosa oya nta makosa ndimo ndasenga ndizera kandi nawe ni umuntu usenga yego nawe usengera muri ADPR usengera muri ADPR nawe tugushimiye ku buhamya bwiza uduhaye ngo aho wavuye urugendo wagenze n'icyo weretse benshi bakibirimo ko bahinduka bagakurikira inzira nziza zibavana mu mwijima barimo yego namwe ndabashimiye twishimiye ko twahakire ku Kwizera Yesu TV yego ndahakunda kandi nzahaguma nzahahora wakiriye gute ko nzatanga ibitekerezo kunyakira ndakeka ntabwo twari tuziranye ariko kubera ubutumwa Imana icisha ku bantu niyo mpamvu twahuye kugira ngo tugire ibyo tumena bipfundikiye kandi bigaze birumvikana bigaze kuko ibyo ufite bigaze wabisize mu nzu iyo ukinguye biranuka kandi aho kugira ngo uzanukire abandi wabimena ahubwo ukajya heza kuko ahera haratunganye ntabwo uzajyayo uri kunutsa inkweto ntabwo bibaho uzajyayo woze neza ikirenge kandi nta nubwo ntabwo uzagenda ufate ngo iwe wikube oya uzabona ahera gusa tu yasi wakoze cyane namwe murakoze ndabashimiye ndi Clement Bagemahe Nawe Jean Damascene iryo ngiryo ni iryanjye uzaryoboke ni rya Kristo yego rya Kristo no muryango yego no muryango Yasini na Kitire Yasini eke Yasini eke Yasini yego ehe okay Yasini iryo rigomba kujya ari ba Yasini nyine urakoze cyane yego tubashimire mwese ku Kwizera So TV ngende Clement Bagembahe Jean Baptiste turazaganiriye avuze byinshi bikuvana huri bikujyana handi heza ibihe byiza wakoze namwe ndabashimiye murakoze cyane mwakoze namwe kubana natwe ibihe byiza Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera